Tugiye kwakira Clement Inkirigito, mumuhe amashyi menshi cyane. Clement muramuzi, eh? Amashyi menshi cyane, twakire Inkirigito Clement. Ah, mumeze neza neza, mumeze neza, nanjye meze neza neza, meze neza, yeah. Reka turebe niba munyemera, niba munyemera nimuvuge ngo yeah. Abanyemera nanjye ndabemera, abatanyemera mwese yo yeah. Ariko ndabakunda mwese, niyo mpamvu ngiye kubabwira inkuru nziza, inkuru y'ubwanwa. Abantu mwese muzi yuko umuntu w'umugabo wese aba agomba kugira ubwanwa, ariko niba hari ibibazo byinshi nagize nuko nagize ubwanwa nkiri gato, byarambabaje we. Reka mbabwire, yeah. Niba hari ibintu bibi ni ukumera ubwanwa ukifite taille ntoya nk'iyi yanjye. Abantu baribaza bataga ntagasaza cyangwa n'akana gatoya. Ibyo bamwe mushegera, ye jye narabibonye ndashenguka, kuko hari ahantu najyaga bakimbona nkabona bari kongorerana bati kakana burya sakana, ahubwo ni akagabo kumagaye. Aha kakana burya sakana, ahubwo ni akagabo kuma yo kakana burya sakana, ahubwo ni akagabo kumagaye, kakana burya sakana. Ese chéri wawe nakana cyangwa nakagabo kumagaye, kakana? Reba umuntu mwicaranye urebe niba ari akana cyangwa ari akagabo kumagaye. Yeee, reba neza utaba wibeshya, oya sakana n'akagabo kumagaye, burya sakana. Murakoze cyane, mumeze muteze? Ntago mbabeshya, buriya hari abantu bazi ko ngo kuba uri umuntu w'umugabo ngo ugomba kuba ufite ubwanwa, ariko jyewe ubwanwa bwarankubitishije ndabwanga. N'ubu nuko wenda nanze kugaragara ko ndakana cyane nkajya mbureka bukaza, ariko ubwanwa njye narabwanze. Ubundi hari ibice bibiri ku mubiri wanjye byanteye ipfunwe nkajya ndigendana buri munsi. Njye natangiye kumera ubwanwa niga muri primaire mu wa gatandatu. Mu wa gatandatu abantu batangira guhita bampindurira amazina, sinitwaga Kerema, batangira kujya banyita ngo bwumiye inunga, ngo nsinga za Amerika, ngo kumye kakiri gato. Numva birambabaje. Noneho ikintu cyambabaje kurushaho ni ukuntu mu ishuri nigeze gukubitwa nziza ubwo bwanwa. Mwarimu yaraje aratwigisha, twari dufite umwarimu mwiza w'umukobwa witwaga Aline, yari afite amabuno manini koko, yajya kurira yajya ku kibaho akandika, aho kugira ngo turebe ibyo ari kwigisha tukareba amabuno. Bamwe rero bakamuderanja. Umwana umwe afata ingwa ahita ayimukubita, ayimuteyeho aravuga ati reka njye kubaraga. Twari dufite directeur wagira ngo ni inspector, araza ngo uciye akarongo neza katagoramye, ngo ukitegereza neza, ngo iyi ngwa urebye aho yaguye yavuye muri iki gihande, baba bavuze igihande ndimo, bati kandi urebye ukuntu yakubise hano, mwarimu bari bari kumutangiraho urugero, ngo yakubise hano igahita igwa hafi, ubwo yaturutse muri izi ntebe ebyiri. Nari ndi mu ntebe ebyiri z'imbere. Arareba aravuga ati rero muri izi ntebe ebyiri z'imbere aba bose batera ingwa mwarimu, ariko uwatekereza gupimanya ku mabuno ya mwarimu ni uyu nguyu ufite ubwanwa. Barankubita, noneho ntibankubise gusa, bankubise bari no kuririmba sha, bari kubyenjoyinga, bati: "Kakana burya si akana, ahubwo ni akagabo kumagaye, burya si akana." Ibyo ntibyambabaza, ndavuga nti: "Reka mpite nkomeza." Njya muri segonderi, ngezeyo ubwo ngubwo naho ibyo ntibyari ikibazo, hari harimo abantu bose bafite ubwanwa, ariko nari mfite ikindi gice nacyo cyatumaga abantu banyikanga. Najyaga koga abantu bose bagahurura. Ubwo noneho ikintu cyantangaje ni uko burya abagabo barubahana, waba uri akagabo gato, waba uri umugabo munini, bose barubahana. Njye nibwo bwa mbere nagiye muri segonderi nsanga yaba ari umuhungu wo mu wa gatandatu n'umwana wo mu wa mbere barogera hamwe nta kibazo, kandi batambaye da. Ejye bibanza kunkanga, ariko nahise menya n'umugani bacaga ngo burya ngo ubugabo ntago ari inuza. Nageze muri dushe mbona hari ikijeya cyabaga mu kigo, iyo cyagendaga wabonaga ari cya Goriyati rwose, ukavuga ati: "Kiriya kigabo ni cya Goriyati." Cyari na duwaye, kigenda rwose ubona cyuzuye, mwakubitanira muri dushe ukabona ni Dawidi. Mana, ni Dawidi wibereye aho ngaho, mu gihe ngewe basuzuguraga ngo: "Mbega ka Dawidi!" Nigendera ngo: "Mbega ka Dawidi!" Nkabatungura nk'ababana Goriyati, nk'ababana Goriyati. Ubwo bose noneho muri dushe nigeze kujyayo nabo bakimbona, bati: "Kakana burya si akana, ahubwo ni akagabo kuma ye, burya si akana, ahubwo ni akagabo kuma." Ibyo bintu rero byanteye ikibazo, ndavuga ni ngomba kujya gusenga mu izina rya Yesu, ibi bice bituma abantu banyibeshyaho bakagira ngo ndi mukuru, Imana ikabingabanyiriza. Nibwo bwa mbere umuntu yagize icyifuzo cyo kujya gukuzaho ubwanwa aho kugira ngo ajye kubwiyogoshesha no kugabanyisha. Ubwo mba ngeze ku rusengero, nahise menya ikindi kintu: burya mu rusengero iyo bashaka kwerekana ko hari igikorwa kirangiye baravuga ngo: "Amina, hareru." Ubwo twinjiye nyine bari kuririmba ngo: "Akaba kabonye Mana, yewe n'akaba kabonye Yesu, yewe n'akaba kabonye Mana we, amina, hareru." Ngo buriya n'abapasiteri, mbwira umugore wa pasiteri ngo mukajya mu mabanga y'abantu bibagize, ngo ntago wamubwira ngo wananiwe, ngo cyangwa ngo urabirambiwe, uhita umubwira ngo: "Amina, hareru." Hari umudamu rero wigeze kubigerageza, uwo mupasiteri we yari akijijwe vuba, ntiyari azi ko iyo sisiteme ari icyo avuze. Bajya mu makorasi, bakaba kabonye Mana, yewe urabona ko twishimye, umugabo arimo aratanya akora neza, umugore nawe aho yarambiwe, abura uko abwira umugabo ko yarambiwe, maze yigira inama yo gukoresha ya sisiteme yo mu rusengero, ati: "Amina, hareru." Umugabo ntiyabimenye. Umugore aravuga ati: "Si uyu mugabo arakijijwe, azi icyo bino bivuze cyane?" Ntabwo abizi. Arongera ati: "Yewe wakabonye, yewe wambabariye ko numva narambiwe, ubu noneho wumva icyo ndi kukubwira, ye amina rero." Umugabo nanone cwe. Umugore none aravuga ngo: "Asiki, amina rero." Ye baba we, uwo mugore n'uwo mugabo n'ubu baracyafitanye ibibazo. Ubwo rero urumva tugiye gusengera, muribuka ibyo nari ngiye gusengera, ngo Imana ingabanyirize inankureho ubwanwa. Ubwo urumva mu rusengero baba bafite energy nyinshi, icyo bavuze cyose muhita mutera hareruya, icyo bavuze cyose mutera hareruya. Imana ibakirije kanseri, hareruya! Imana ibakuyeho ibi ngibi, hareruya! Ubwo tujya muri uwo mwuka twese. Bigeze aho ngaho, tugera mu mwanya wo gusengera ibyifuzo. Bati: "Kandi kugira ngo usengere icyo cyifuzo gicemo, ni uko ugomba kujya uvuga cyane, ukacyatura, ukacyirukana." Ndavuga nti: "Ndapfuye, ibi ndaza kubivuga gute?" Hirya yanjye baba baratangiye ngo: "Ndirukana umwuka w'ubukene, ndirukana umwuka w'irari, ndirukana umwuka w'iki w'iki." Nanjye ndavuga nti: "Ndicomekamo, ndajya mvugamo gake, ariko nanjye nzamuka. Ndirukana umwuka wa hano mu bwanwa, ndirukana ubwanwa." Ariko hano ho mbura uko mpavuga, kandi naho byari bimbabaje. Mpita nibuka ko buriya iyo ushaka guhisha abadayimoni, ugahisha n'abantu muri mwegeranye mu rusengero, uvuga mu ndimi. Aha ndavuga ni: "Mana, ndirukana ubwanwa." Ngeze hepfo iriya ndavuga ni: "N'iyi zinoya ndakubita, ndashwanyaguza, zinoya ndagabanyisha, zinoya ndakubita, ndarimbura, ndashwanyaguza." Umuntu twari twegeranye aravuga ati: "Se umuntu wazanye zinoya hano?" Akajya areba, ndakubita zinoya, dukubitana ijisho. Ndavuga nti: "Nawe se wayizanye, grand frère?" Abana, uyu musaza dushobora kuba dufite ikibazo kimwe. Mwegere ndamubaza: "None se nawe urayiba?" Mbona ntabyo azi. Ndavuga nti: "Reka nikomerezanyize na zino yanjye, zinoya ndakubita, ndashwanyaguza." Pasiteri noneho aravuga ati: "Umwuka w'Imana arambwiye ngo kugira ngo noneho bigende neza, buri bantu begeranye babwira n'ibyifuzo by'ingenzi bari gusengera." Ntabyo namubwiye kuko yari debeni twari twegeranye, kandi nawe yari yifitiye ibibazo. Burya ngo nyuma y'igitaramo cy'i Musanze ngo yasanze umugore nawe yabaye umuhanzi, byarangiye kabisa. Muzi indirimbo yamuririmbiye? Merci, ngwino umbere debeni. Ubwo uraba wicaye ngo usanze mu rugo, cyangwa reka winjire mu marembo umbwire uko igitaramo cyagenze. Wowe urabaza Pamela, ari njye n'uyu ninde uteye neza? Aterwa amabuye. Hanyuma rero ubwo uraje uvuye mu gitaramo. Muraho neza, mukunzi? Muraho. Yewe gaye, mwagize akazi kenshi. Byatara, I was Yego. tired. Rwose kabisa. None se show yagenze neza se? Ah, yagenze neza byatari, twafashe amafoto n'abafans. Ngo ariko amafoto yabaye menshi kurusha performance. Yeah. It was really good, yeah. Ah, noneho naje ubu nasigaye ntekereza, ndavuga nti: "Buriya ko kuririmba bitagoye." Ndavuga niyo mpano njye sinaba nyifite. Nsanga rero ndayifite, nkorera akaririmbo. Reka umbabarire uze kunyumvira ukuntu kameze. Sing, baby. Sawa. Sing. Sawa. Nta nubwo ni Musanze honyine twagiye, ni Burundi twari turiyo, Uganda twari turiyo, ni Musanze twari turiyo pe. Kubera gufana gusa. Ndabona impano zawe zirimo zigenda zaguka, yeah. Twamenyanye uririmba gusa, none ubu ugeze mu myambaro. Usigaye uzi kwifotozanya n'abantu, ugahita ukora ngo ku bintu bibyimbye. Wabaye muganga wa gakondo, uzi kureba. Nari niyambariye ishanga, akozeho yumva ikintu kibyimbye, utambwira ko wambaye cya kintu cy'abapfumu. Iye tiger, ushaka yuko tunaniranwa hakiri kare. Niba ari byo utangiye, wowe urapfuye nturaye. Cyakora ibyo nkwifuriza: ramba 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 we, ramba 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 ramba, tuguhorane, ramba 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 ramba, wirinde kurambarara aho ubonye hose. Ramba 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 we, ramba ramba. Ramba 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 tuguhorane. Ramba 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 ramba, wirinde imirambararo aho ubonye hose. Ramba ramba, niba uri kumwe na chéri wawe. Ramba ramba, cyangwa uri kumwe n'inshuti yawe. Ramba ramba, uwo ari we wese, niba umukunda, hindukira umubwira uti yewewe. Ramba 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 we. Ramba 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 ramba, tuguhorane. Ramba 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 ramba, wirinde kurambarara aho ubonye hose. Ramba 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 we. Ramba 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 ramba, tuguhorane. Ramba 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 ramba, wirinde imirambararo aho ubonye hose. Ramba ramba. Cyakora ikintu wemerewe kirimo ijambo kurambarara ni ugutera hareruya y'umurambararo, hareruya. Ramba ramba. Amashyi menshi cyane kuri Pamela. Ukinga hongera inyana.